Au nom du Père et du Fils, Esprit, Amen. Je vous salue Marie, nom de Dieu, et qu'est-ce que fait? Amen. Biravuga ngo ibyo tugiye kurya Imana ibyeze utya kandi ugiye kubirya ntagire umururumba kugira ngo nereke ko nifatanyije nawe. Jado wambonera ya nzoga bita Primus, ya nzoga y'abagore bita Mubimba FC, mitsingi ngahita nyireka nanjye nkayireka kuko ni umunsi w'abagore. ngo bayita ngo iki? Mubimba FC. Primus, Mubimba FC ni ya nzoga iba mu gicupa kinini. Jado nimba yaboneka ndahita nkwemera n'ukuri kw'Imana, ndahita nkwemera ari hagati ya mama wawe na papa wawe bavuze ngo umwe apfe, sibyo? Ninde wapfa? Papa yacomoka, papa yacomoka rwose. Aho muzeni wema mu mwaka wa 2023 navuye mu nda. Jado ibaje ugiye kuzihonga uzihaye ibyo bihumbi cyangwa igihumbi urayuvunagurika wazigoye n'amabyeri n'ukuri kw'Imana ufite umugabo waraye. Uretse n'ibyo nzovuka ngufashe none hari igihe ujya no kundaya, uretse nkubaze se hari igihe ujya kundaya nawe reka nkubwire, hari igihe ujya kundaya yarangiza ukayiha amafaranga urumva ugataha wazengereye, warangiza ukagura n'umutezi yegereza yo wamuhaye, warangiza kuri guseka se nimwe bwa mbere wawumva uretse kuvuga gace wese oh my god kudari igiti ebaye. Yes, kanongere mbasuhuze, nizera ko mukomeje kugubwa neza mwese mudukurikiye muri kano kanya. Hano ni kuri Iris TV, nizera ko Imana y'u Rwanda ikomeje kubarinda aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi, mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'ikirundi. Abari Burundi, Bujumbura mumeze neza, reka mbifurize ibihe byiza. Uyu munsi rero ni ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu, n'umunsi mpuzamahanga wahariwe abagore. Ni umunsi rero ubudasanzwe ku bagore, abagabo usanga batekera abagore. Uyu munsi rero impamvu mvuga ko ari n'umunsi unadasanzwe nanone ku rundi ruhande, ni umunsi ngewe Jado Tuyishime managizeho isabukuru y'amavuko. Imyaka yo nimuze kuyimbaza ariko ni myinshi. Hanyuma rero uyu munsi rero kuri uyu munsi udasanzwe niko nabivuze, ndaza kuba ndi kumwe n'abavandimwe. Urabizi akazi dukora ka buri munsi kitangazamakuru habarimo entertainment ndetse n'ibindi bitandukanye, ariko uyu munsi naza kwibanda ku bantu benshi, abantu benshi mukunda. Nibo turi buze kuba turi kumwe n'inshuti n'abavandimwe duhorana mu kazi ka buri munsi ndetse n'inshuti z'abantu benshi batandukanye. Uyu munsi nifuje ko tuza kuba turi kumwe mu rugo. Uyu munsi nicariye mu rugo, na hano nagiye, ntabwo urange abantu bakuru ntabwo babakiziza za sabukuru za keke ni za yubira, ahubwo mwe nko yubire imyaka nka 40 nzatumira inshuti nyinshi cyane dukore yubire. Ariko uyu munsi turaza gusangira n'abagabo babiri mugiye kubona mu kanya gatoya bagiye kwinjira, bamaze kumbwira ko bahageze bari hano hanze, namaze kubitegura, nabateguriye agashyushyu kari hano ku meza. Turaza kuba turi gusangira. Abanyamurenge muraho neza, murakomeye abakunda gusomera kawunga n'inshyushyu bishobora kuza uyu munsi kuza kugira ahantu bihurira. Ariko reka rero mfata uno mwanya ngiye kwakira ya Kamwana ndetse na Nzovu, n'aba entertainer n'abastari mukunda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Uyu munsi rero nk'abagabo bagenzi banjye, uyu munsi none nahisemo ko tuza kuba turi kumwe tukaganira, kuko nabo babinsabye cyangwa se babishimiye ko twaza kuba turi kumwe uyu munsi mu rugo, tugasangira dukeya dufite, tukanaganira, tukamena mwabiri n'abagabo basi kuganira cyane. Emiliye Ruteyari, tujye gufata bano bagabo hanze. Yes, reka tugere hanze gatoya, tuyigira ku gipanga gatoya hanze, niho bari guturuka. Ubibahe karibu binjize mu nzu, ubundi baze tube tuganira tunasangira n'abakunzi ba Iris TV. Na bavandimwe, salama muvandi, fresh Jado ni gute? Jado kabisa ebana. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup, ndishimye cyane. Jado, isabukuru nziza y'amavuko n'agafaransa nzovuga. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
joyeux anniversaire. joyeuse Oya. joyeuse anniversaire Uriya Jado rero ikintu bita prononciation joyeuse anniversaire mbwiye no mu cyongereza oya, urabona happy birthday to Jado happy birthday to Jado nta kibazo urabona njyewe Jado ni umuvandimwe wanjye Akajya yakaba wenda ubizi ko wize ikigoroba Oya, ariko nzovu. ntabwo arize ikigoroba Jado twiganye primaire ngira urabona kera twiganye primaire mubaze wagira amahirwe yo gukomeza ayisumbuye na university nyine se mva mu ishuri ugiye kuvuga ko warangije primaire uza ese njya kwikinira kuragira filime inka no gukina amafilime byose aya Jado twihere karibu nawe ubundi yes nzovu nta primaire warangije rwose narayirangije primaire warayirangije Jado agira amahirwe akomeza yisumbuye ngewe mpita ndivamo kuvuga icyongereza warize primaire biragoranye ariko byo kandi uri n'umuhanga nusize hano byapfiriye kera tukigana muri primaire sinzi hano byapfiriye mu mibare wari umuhanga mu mibare cyane uko namenyaga kuvuga iti ducukuye ibijumbi ibi n'ibi bivuye ku mugozi uyu n'uyu ariko cyangwa se wenda urabona iyo umuntu ari gusaza ubwenge bugenda busubira inyuma akagenda yibagirwa Jado arashaje oya nase ejo bundi twagukora isabukuru uje imyaka 50 ni dore ngo nizere ko abantu bari kumva batari bumbaza imyaka yanjye nimumva iya nzovu bumva imyaka nkandi wayujuje ejo bundi nase ukumva nase ubwo uri gusubira inyuma cyangwa uri gusaza reka mbaye karibu bavandimwe ewana nabiteguye ya ndyo mukunda nayitetse ari ndyo wayitekeye akaboga n'akawunga abanyenyanza bavuga ko musinga dukunda ubugari yari agasupu kiza kaba ari akindagara cyangwa kisambaza abantu ndakurisha akawunga kabisa karibu ntago ndi bubemere ko muhagarara na hamwe ndahita mwemera mukomeze mubanze muze mukarabe aha ngaha Emilie bakurikire sha kabiri no guhumura byahumuye kabiri guhumura yakamwana witonde kurya inyama ya mbere ko ngiye wiganye na Jado we ntabwo mwiga se Jado we yagutumiye mwamenyaniye hehe yaka twavanye Masisi kera nzovu karibu icara aha ngaha kabisa reka nze mbegere sasa Emilie turasenga yaka ntabwo twarya imyaka idasengeye mu izina rya Yesu yaka rero ibintu byo gusenga byo ni ibintu by'ingenzi cyane kuri aya mafunguro kugira ngo Yesu Kristo yeze ntabwo twajya tudasenze buriya rero icyakuri iyo cyahiye buriya Nyagasani aba yagihaye umugisha kare kiba gisigaye ni ukugifungura gusa nanone urabona hari umuntu uba wabihashye undi akabiteka kandi wa wundi wabihashye aba yabiguze amafaranga kugira ngo kandi amafaranga aboneke yabanje kuyasengera ati Imana ishobora byose amafaranga aboneke ngure ikiro cy'umuceri ngure ubugari ibiryo buriya uba wabitetse cyangwa wabihashye aba yabisengeye abarya twebwe tugahita twirira hari agasengesho twakundaga gusenga kuko njyewe nakuriye mu kigo cy'abapadiri muri orpheline hari agasengesho twakundaga gusenga kakaririmba gutyo ukuntu tukiri abana bato twiga muri primaire reka tugacangemo au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen. Bénissez-nous Seigneur, bénissez ces repas, ce qui nous préparés et procurez du paix à ceux qui n'en ont pas. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. nzovu n'agasengesho ko mu Gifaransa uzi oya ngiye nize mu Kinyarwanda urabona Mwaryaga mudasenze. oya wowe impamvu uyu muvandimwe wanjye yageze ubwo aranshika ajya kwiga imasisi bakoresha igihe Se naragucitse ko ariho navukiye ahubwo wambonye mvuye Masisi. wavuye Masisi kugira ngo wavuye i Kigali ujya Masisi ya ahubwo navuye Masisi nje i Kigali. ariko yakambabura tugerageze gatoya inzovu twumve ukuntu asenga umunota umwe ok au nom du Père et du Fils Esprit Amina. Je vous salue Marie,
nom de Dieu qu'est-ce que faire amen biravuga ngo ibyo tugiye kurya Imana ibyeze utya kandi ugiye kubirya ntagire umururumba mwinshi kuko Jado yakoresha anniversaire ibiryo biruzuye ntihagire umuntu asante sana rero ubwo ndumva tuganira umuntu ari no kwataka turi kumutinza ndi mwantindiye rwose mu muco ndi kuvuga ko ngiye kubakiraniza kuvuga ngo abanyamurenge bakunda amata niyo mpamvu uranayateguye kajyana n'akawunga mpita mbibuza ko abanyamurenge ni abavandimwe ni abaturanyi ni inshuti so buriya babona n'imico rimwe tujya duhuza ku mata n'akawunga si sawa rwose ngewe aho ngaho rwose uramfite aho ngaho uramfite ahubwo twakwibaza Jado ko atari umunyamurenge amata y'ubushoboye ngewe sindi umunyamurenge nongeye mbisubiremo abanyamurenge baravuga ngo umutsima ngewe ndi umunyenyanza nkunda ubugari sibyo n'agasosi nyanza aho nibanywa amata amata sinjyanywa amata mu buzima bwanjye ngewe ubugari iyo mburiye nkubitaho ka mitsingi Jado urabona akoresheje isabukuru y'imyaka nimba wateguye yobiri nimba wateguye amata ya mugenzi wanjye kuko avuka Masisi nkanjye uvuka Nyanza ngiye ninywa kamitsingi kanye karayo nta kintu wabona hano mu rugo ahubwo vuga urakoze none ariko kamitsingi ariko uyu ni ku itariki 8 z'ukwezi kwa 3 ngomba bona abagore bacu bakoresheje isabukuru ntago ari isabukuru bagize umunsi mukuru yego reka kugira ngo nereke ko nifatanyije nabo Jado wambonera ya nzoga bita Primus ya nzoga y'abagore bita Mubimba FC mitsingi ngahita nyereka nanjye nkayireka kuko ni umunsi w'abagore ngo bayita ngo iki Mubimba FC Mubimba FC ni ya nzoga iba mu gicupa kinini Jado nimba yaboneka ndahita nkwemera n'ukuri kw'Imana anniversaire to you ton anniversaire to you Jado none se nuramukuyibuza urumva twebwe urumva turakishijwe ariko kubera ko twubaha abashyitsi nta kintu mwatuburana abashyitsi umushyitsi n'ibanze umunyamasisi namara kurya kawunga yiwe ararenzaho inshyushyu ngiye se ndarenzaho iki ngewe rero ngewe rero ndi kubona mwanindije natangira rwose Emiriye rero ibintu by'akaganira wenda umuntu ari no gutangira ibintu by'akabyere rero Emiriye niwe twabituma umuntu najye kukangura kuri botike cyangwa nimba kari muri firigo akazane mitsingi uyu munsi mitsingi ni inzoga y'abagabo ntabwo ari inzoga y'abagore ngomba kunywa ni inzoga y'abagore nkagaragaza ko nifatanyije nabo mu munsi wabo mukuru mu kanya yinyabye ahantu Emiriye mu kanya yinyabye ahantu uzanire inzovu akantu bantu nzovu nta kintu uri bubure uyu munsi navuze ko tugomba kuganira buri kintu cyose uri bukenere uraza kukibona umunyamasisi ndabizi bakunda inyama turankanga inyama agatanga inziza guhereye ku mbisi ndamusigira amagufwa yiwe ndamusigira amagufwa muri inyama ko zihari hano kwa Jado inyama ziraje umurareki hamuka wa muhungu ni isabukuru ya Jado ega Jado yageze mu mujyi wa Kigali nsiga ahantu bita Nyamagabe urabona ukuntu isosi iremeye ba Ebana cameraman isosi izuminge neza rwose aho se kutabaza mu nde wayitetse ibintu by'ibibazo Jado ufite umugore ariko nabwo sibye n'umugore kuba nyataho nahari nanjye naba nzi kwitekera uyu munsi n'ubundi niyo umugira wari kumutekera ko ni umunsi wabo nihaza kuba hari nuko ari kure ko abantu bavuga se ngo abagore ngo barara ngo niba ari imbere abagore ngo barara imbere koko bafite abagore uyu munsi baraza kurara inyuma iyo ni ukurara inyuma ku munsi w'abagore rwose abagore ngo barara imbere abagabo bakarara ivure uyu ni wa mutsima uri Masisi nanjye ndarya umutsima oya nanjye ubugari bw'abanyenyanza ndavuga ndarya umutsima w'Imasisi noneho ako gasuta burushatse kugira ngo wikegere neza kiyegereze neza sasa reka nze mufashe sasa nzovu urahashyikira urayegera ameza neza cyangwa twarewe twegereza agasuta nsanzwe ndi mugufi ndahashyikira cyangwa mbifate mu ntoki fa kuba agatsima kakwegereye Jado yo
cyane kuri kuma uzahora ukoresha anniversaire igihe cyose mbega isosi we ni isupu byo isosi ni original Jado harabura agasenda muri anniversaire yawe oya Jado ibintu byose ndakwemeye buriya ntabwo umuntu uteka kawunga igafata ku ntoki urebe iyi kawunga harakabaho anniversaire yawe wayumukije très bien Emilie kutureba nabi Emilie arimo aratureba nabi kamera uyu ikibazo Jado uziko mperuka ko inyama urangiza ya mashuri yawe ntabwo warantumiye ariko ko umuntu utarya kuri kawunga system y'iwacu ngiye nabwo nkarya kawunga inyama nkayirya nyuma kuri final ubwo se haje umushyitsi ari umuntu urya inyama mbere wirya nyuma munyamerwe n'uwe ariko yaka munyamerwe n'uwe ari umuntu urya kawunga mbere nako inyama mbere umuntu urya inyama mbere abakunda akanyama cyane uko bashaka kukarenzaho ubuzima akaba ariko kaba final nyose ugira ngo nukarya nyuma ugira ngo usibye ko bamwe bakererewe Jado niwe yatube wenyine nta nubwo uzi kurya ubugari dore bangewe uwo ni isosi uri kuyikaraba ngera unasangira nawe ubugari reka mbikubwire isosi uri kuyikaraba twebwe rero abakongomani tubonye uri kurya gutya duhita duhagura kwa kundi ufate itongi y'ubugari ukagaragura mu isosi ubu ntabwo ari ubugari oya byose tubibara nk'ubugari ugatangira ugakaraba isosi nzovuye kuko ari umunyenyanza ari kumva yakeneye yamyumbati ari kurya n'ibijumba n'imyumbati imwe yo y'ikinazi ikinazi kasava bread nakura bugari mwe ariko buri umenye ko musinga ni data wacu uze ukuntu musinga yakundaga ubugari buriya rero iyo ukunda kubanza hari ahantu nageze za Gicumbi urukumva Jado bajye kunyarura ubugari none ubugari bw'imyumbati ntabwo ni ikawunga bafata ubugari babanza hasi hejuru bakubitaho isosi y'ibishyimbo ntabwo se uyu ni umuceri banyaruriye ni ibirayi ni imvange se n'ibyumba se ibyumba ubugari nyabugari bamenaho isosi hejuru burangewe yaba ari kawunga mbwire n'abantu hatazagira uwo nsura akamvangira ubugari n'isosi ibyo bintu ntabwo mbikunda banshaka isupu ku ruhande n'ubugari ku ruhande nk'uku nguku ariko ibintu byo kuvanga oya ese nzovu isosi imeze sha nzi guteka uzi ko isosi wayikatisha icyuma irafashe bye isosi irafashe kandi na kawunga kabisa wayikuze neza iyi ni bugari abasuda noneho tubyita muri Kongo ubugari bw'abasirikare kuma kuba ari ubugari bukomeye bwa bugari urya ugahaga pana bwa bugari buba bumeze nk'igikoma ugafata mu nda ku buryo umara nk'iminsi umuntu rwose utuye ku bugari ugasanga bumeze nk'igikoma ukagira ngo wanyweye ibuye ariko yaka amanota yose nayatsindira ushimira Imana ushimire Imana izaze ihora yihutisha iminsi ya Jado kugira ngo umwaka ugere akoresha anniversaire buri mwaka tuye turya anniversaire rwose muri iyi minsi ndaziriye da ahubwo abantu mukaya turaba tugeze mu mwanya w'impano kuri za mobile money kuri za order limit mumeze nimero ntabwo muyireba aho hasi Jado yagize anniversaire Jado rwose nimero y'abantu piningi kabisa ba diaspora rwose YouTube yaramende ejo bundi nanjye kuri mobile money nkwemereye ibihumbi bindahita nkanda akanyenyeri yewe urumva umunsi utabaye mwiza oya ngewe nta mafaranga mfite ariko nkwemereye ibiro 6 by'akawunga indi minsi irisunitse urabona turiye akawunga kandi ndagukubita ibiro 6 wongere kuri aka kari gasigaye muri stoki ndetse kumwemerera ibiro 3 by'akawunga umwemeye n'ibiro bingaye by'inyama akajya konyine nemeye akawunga n'abandi barashyiraho akabuga muri cya kibiri inzovu yanyemereye ntacyo ndaguramo inusu guremo inusu hanyuma nzovu ku munsi w'umugore wowe ufata gute igitsina gore ufata gute umugore reka duhere ku mugore w'umunyafurika ko umugore w'umunyafurika afite umwihariko yabyeri y'abadamire ko batayizanye Emilie gira ukuntu wabigenza urugere muri firigo hafi aho ngaho urebe ukuntu niwe ko nakandi kuri mitsingi uyu n'umusore w'abagore nemeye kwifatanya nabo
nywa niyo mpamvu ugiye kunywa pirimusi y'abagore none nanjye nabaye umugore uyu munsi mobimba kampfundurire mobimba ariko sha nzovu iryoshye ite ariko uragasoma shaho ndagasoma kameze neza kameze neza buriya abadamu hari aho baduhenze ngewe nibwo mwanyise umunyamurenge ngewe ndi umugogwe ntabwo nshobora kuvanga inyama n'amata ntibishoboka atira uraga ntabwo ndi umumayimayi ngewe uri umunyamurenge amata ye ngaya ariko abanyamurenge batubwire iyo bariwe na kaboga na kawunga barasomeza nk'ibisanzwe ndi umugogwe urumva ntabwo nshobora gufata amata ngo nyavange n'inyama kirazira iwacu mu muco kirazira byo none se akambwira bibaho ko abanyamurenge iyo bariye akaboga n'akawunga kuko ko bakunda gusomera akawunga buriya amata bwo biba bikikunze oya akawunga ushobora kugasomera n'amata ariko kuva nakarishije inyama akawunga ntabwo nshobora gukora ku mata ko ngewe ntabwo nziciye amabere twebwe umuco w'iwacu ntabwo nshobora kurya inyama ngo mvange buriya abanyenyanza tuzi ubwenge kuruta ab'imasisi none nzovu nabuze ngewe ninywera iki mitsingi ariko kugira ngo nifatanye n'abadamu b'uyu munsi wese unzimanira si ngo na mitsingi zirahari kuko urugo ntacyo rubuze kuko hari za mitsingi hari amafata hari ibintu byose ariko kwifatanya n'abagore niyo mpamvu nanywe mubimba efuse kandi koko ntago ibyo yakavuga ntago wanywa amata wari inyama ubwo se ibyo biritwa iki koko ntabwo ari umuco banze mbibwire n'ababikora bataye umuco ukava kurya amasambusa y'inyama ukaba wikubise muri kantine ukajya gusomera n'ikivuguto niyo mpamvu rero umva bariya abantu bagira inda nini niyo mpamvu uzasanga jado reka mbikubwire uzasanga umuntu iyo yariye isambusa z'inyama kwenda yabananiye ugasanga ngo yanyweye n'amata uzasanga abenshi bafuruta hari ibintu barwara biriya bintu birakurikirana uriye inyama z'inka uragiye ukubise mw'inshyushyu mw'abantu hanyuma nzovu kuki cyangwa reka mbere no kuya kuki bavuga ko pirimusi y'abagore urabona impamvu pirimusi ari iy'abagore pirimusi iyo wayinyweye ntacyo ushobora kugutwara pirimusi ntisindisha pirimusi ntabwo imena umutwe reka mbikubwire sibyo ntabwo isindisha ndasindisha se si inzoga kandi nanone impamvu bahita ko ari inzoga y'abagore cyangwa no kuyoroshya ba pirimusi iyo wayinyweye cyane ushaka muri toilette buri kanya ukajya kunyara nibyo ahubwo pirimusi njyewe icyo nyiziho pirimusi iyo wayinyweye urahaga nkatwe rero twamenyereye kunywa izindi nzoga iyo unyweye pirimusi inda irabyimba kandi ubundi niyo mpamvu usanga abantu banywa pirimusi usanga amadageza aha babyibushye kandi pirimusi ibamo intungamubiri zose ibamo ibishyimbo kawunga inyama icyiza cya pirimusi ku bagore iyo unyweye pirimusi uba uri intungamubiri zose si ibyo gusa icyiza cya pirimusi iyo wayinyweye ukaba ufite umugabo wawe mukajya mu buriri agakora cya gikorwa yega we sha uburiri bwose buhita butota nibyo jya ubicisha muri sirengera hati umugore wanyweye pirimusi araryoha jya ubishyira ku karubanda aba yoroshye gusa tuvuge ko nimba nzovu ngiye kuyinywa nanjye ndaryohera ijoro uzi ko uri umugabo ariko mbaza impamvu ngewe nayikunda nawe uragira ute ese navuga gusa umugore wanyweye pirimusi navuze umugabo aryoha gute zo hamugana icyo kintu nicyo ngiye kwibariza akavuga ngo uyu muntu anyweye pirimusi ngo umugore ngo araryoha uzi ko nzovu ndimo kuyinywa nanjye ndaryoha oya wowe nirikiri mugeretse ubusemo bwa kunyagi cyangwa gorira cyangwa uzazi nimwamenyeye bita ngufu ibyuma abantu ukora akazi kabisa ku buryo bushoboka hanyuma nzovu mukanya turaza kubigarukaho wenda neza kuko ndashaka kwibaza igitsina gore umugore avuze iki ku buzima bwa nzovu uravuga igitsina gore
icyo kimaze imbere yanjye. Umugore kera bamwitaga ese urebye umugore umugore niwe ugize urugo. yakabanza unsubize mukaye turagaruka kuri Nzovu. Igitsina gore kivuze iki ku buzima bwawe? igitsina gore kuri njyewe igitsina gore rwose namwita byose kuko umugore niwe umenya niba abana baburaye, niwe umenya ngo umunyu washize mu nzu, niwe umenya ngo amavuta yashize mu nzu. Ariko umugabo akenshi ibyo ngibyo yibuka atanga rasiyo gusa, akenshi akaba yibereye mu kabari atazi ngo mu rugo bimeze bite. Ariko akenshi umugore n'ubu uri kumwe n'abana inshuro nyinshi. Niyo mpamvu mama w'umuntu aba ari mukuru kurenza papa. Mama w'umuntu niwe uri hejuru ya papa, ngo ni njyewe ariko wavuze ngo umugore niwe uri hejuru ya papa we. Papa wajya hasi mama akamujya hejuru. ntabwo ari ibyo mvuze, wabifashe mu yindi sanse nyine ku byerekeranye n'imibereho y'urugo, uburyo tuba tubayeho. Mbese mama andutira papa. Wavuze bya bindi byo ngo hejuru hasi, se nibyo nari ibyo urikosoye. warufashe muri sanse akabura nikaboneka nyine nawo umuntu mbere yo kurangiza reka nkubaze iki bavuga gusoza ntabwo ari kurangiza nkubwira ko ari hagati ya mama wawe na papa wawe. Bavuze ngo umwe apfe, sibyo? Ninde wapfa? papa yacomoka rwose. aho mvuze neza cyane kuko akabura nikaboneka nyine nawo umuntu. Nubwo ikibazo abagabo nta gaciro tugifite kigakomeye. Ngeze n'ubundi ko bose bacomotse, ariko njyewe bari njyewe papa yacomoka rwose. N'ubundi njyewe tutanagiye kure, n'ubundi papa niwe wanacomotse mbere sigara na mere. warashatse nuko bacomokeye igihe washatse indi ufite umugore, sibyo? Ufite na mama wawe. Hagati y'umugore wawe na mama wawe bavuze ngo hapfemo umwe, wahita ko hapfanye umugore wawe na mama wawe, hapfanye hagati y'umugore wawe na mama wawe ngo bagutishemo ngo umwe ahita mu mama ashaje cyane yacomoka. Tuwango arashaje cyatuvuga ko ashaje. Mama we yapfa hagasigara nde? Mama wanjye ashaje cyane yacomoka ngasigarana umugore wanjye. Abo ntabwo tuhahuje. Yewe nta Nzovu. Ariko akiri none se umva wa mukarita sombanze ngusobanurire. None se mama uburetse se mama ashaje cyane yacomoka ariko akiri inkumi. Umugore wanjye yacomoka agasigara ari kurera abana. Mama kabari yo kubyumva hagati ya mama n'umugore wanjye. Ngenda nabivuga ndababwira n'impamvu. Ngiyewe hapfa umugore wanjye hagasigara mama wanjye. Uzi impamvu hapfa umugore? Iyo umugore apfuye ushaka undi mugore, sibyo? Ariko mama we wamuvana he? Niyo mpamvu ati akabura nikaboneka nyine nawo umuntu. Mama we yapfuye nta wundi mama wabona. Uranyemeje, sibyo? Uranyemeje. Ufite umugore agapfa niyo tushaka undi mugore. Uranyemeje akarera babana. Ariko bura mama we yapfuye nta wundi mubyeyi ubona ko ari mama wawe. Ikigore cyakwigera ngahita nshaka ikindi. Ariko mama wanjye akaba ari ntabwo ari ikigore, ni umugore wa Caritas. Ntabwo uzi ko ari umunsi mukuru w'abagore. Ese Nzovu kuri uyu munsi ninde muntu wahitamo, niwe mugore w'agaciro mu buzima bwawe wahitamo kwifuriza isabukuru nako umunsi mwiza kurusha abandi? yitwa ko ari umugore. Umugore igitsina gore icyo cyose. Vuga umwe se cyangwa uvuge nk'abandi. Umwe wakugira akamaro cyane mu ugira akamaro mu buzima. Wifurije umunsi ntacyo turaza no kongera wa kabiri. Buriya mama wanjye nubwo abambyaye nawe bayitwa ko ari umugore. Nge ndifuriza isabukuru nziza mama wambyaye akanyibaruka, agira umunsi mukuru. Nubwo ari umukecuru w'imyaka 70 kwa cyitwa umugore, agira umunsi mukuru w'isabukuru ya. Aracyariho harya? Aracyari afite imyaka nka 70. Mani mu umugisha cyane. Mu umugisha cyane. Umugore wambyariye yaza ari uwa kabiri. Okay. Wakubyariye n'umwe harya? Mubise mufite abana benshi umugore batandukanye.
abandi ni inda za Sodoma. abandi ni inda za Sodoma yaho uzahagwa kandi ziriya nubwo sinzishyura ya note igihumbi se. ariko Nzovu ngo umaze iminsi ngo uzijyamo ariko ngo amakuru meza bambwiye yuko uri kuzivamo. Nazivuyemo muri mwaka 2023 navuye mu nda Jado ugiye kuzihonga uzihaye ibyo bihumbi cyangwa igihumbi urayuvunagurika waziguye n'amabyeri n'ukuri kw'Imana ufite umugabo waraye. uretse n'ibyo Nzovuka ngufashe noneho hari igihe ujya no kundaya uretse nkubaze se hari igihe ujya kundaya nawe reka nkubwire hari igihe ujya kundaya yarangiza ukayiha amafaranga urumva ugataha wazengereye warangiza ukagura n'umutezi yegereza yo wamuhaye warangiza kuri guseka se nimwe bwa mbere wawumva ibyo uvuze turi ku meza waje muri anniversaire ya Jato ibyo by'ibyo uvuze nge nagomba gusubiramo uze kubivuga dutaha wumva nkubwire warangiza ukagerekaho no kujya kugura ibinini byo kwivuza ukajya kwivuza wamuhaye n'andi ukagerekaho nawe kujya kwivuza urumva ibintu badukorera umbabarire nimba iri joro indangamirwa zawe zakwanduje ahubwo urandwa se urawutwanduza umva Mana ishobora byose Mana nkunda yakamucira inzira avuza indwara mbi ngo yaba yaranduye indangamirwa zamwanduje umva ahita akira aya masaha koko. So Jado so njye nkwifurije isabukuru nziza kandi urakoze cyane. So ikigaragara cyo uratuzirikana nubwo duhuriye wenda muri entertainment ntabwo ari kuvuga ngo wenda ngo nagatwiko n'umunsi koko wawe isabukuru nziza. Ndashimira n'Imana yakurinze natwe Imana yaturinze tukaba tugejeje magingo aya. God bless you. Natinze guhaguruka. Thank you. Reko banze ujye gukaraba mu kanya. No kwinyama zishize. Rega yakane ibiryo byaramunaniye. Jado ni umuvandimwe wanjye. Jado twiganye amashuri abanza niga primaire. Twiganye usibye ko ngewe nari umuswa cyane mu ishuri ngira gutya ndivamo bamfatiye mu giti cy'amapera ntabwo ari kubabeshya ubwo beta mita ndivamo vuba vuba. Jado ajya amahirwe yiga segonderi yiga université avuga iti ariko nubwo Nzovu twiganye primaire reka muzirikane mutumire muri anniversaire yanjye ngewe na yakamwana. Jado uzahure ugira isabukuru nziza ariko ntukavuga iti reka nkoreshe anniversaire y'imyaka 5 wose uya umwaka isabukuru umwaka umwe uyikoresha kugira ngo twirire inyama na kaunga Gene nahise muzankoresha yubire ku myaka 40 50 60 70. Uzikomeruka kaunga n'inyama yakamwana antumira imasisi akiri masisi ngiye nabaga i Kigali masisi oya ni masisi ariko icyo gihe yabaga mu nkambi y'ibyumba inkambi y'ibyumba niho babaga ibyumba twanje twari ubugari n'inyama abwo amakosa twahise turenzaho ikigage cy'ibyumba. Umva uzi ibintu byambayeho ntabwo ngomba kwivuga ko ndacyanywa uzi ikigage ku nyama na kawunga ubona Primus ni ikigage none ntabwo turi kubera iki ni cyaburirwa nta kibazo niyo mpamvu nifatanyije na mama wanjye ni umugore nanyweye inzoga mama wanjye anywa Primus abagore bose mbifurije umunsi mwiza w'abagore. Abagore bahuje na anniversaire ya Jado. Jado wabitekereje uti ese ko ntibyaye wavutse ku itariki 8 kwa gatatu. Jado kuri kwibasha Jado uzubwenge Imana twaguhuje n'abagore ntabwo bizarangira nkunze abagore ko navutse ku itariki 8 kwa gatatu. Kandi urakoze Nzovu banza urangize hanyuma tuze dusezera abantu twaganiraga mu kanya tumenemo nk'abiri atatu buri dusoza ikiganiro. Yes hanyuma rero nkuko muri kubibona tumaze kugira ibyo dushyira imbere y'ishati ya Karumva meze ute? Ubu ni sawa kabisa ndumva kabaraga kagarutse. Mina furahi sana mina shiba undahaze I'm so satisfied for everything. Nzovu meze bite imbere ya Lacoste? Jado urakoze cyane kandi Imana undi baca umugani ngo umenya igihe umaze ku isi ntago umenya icyo ushigaje ku isi. Niyo mpamvu uyu munsi nawe wese umenya
imyaka umaze uyu munsi ari nabwo wahuje n'isabukuru cyangwa ku itariki 8/3 Jado niho wavutse, ahubwo icyo nkwifuriza ibyiza biri imbere, ibyiza biri imbere kugira ngo tumenye ko ibyiza biri imbere. Komeza ukure ujye ejo, nubwo utari umwana ariko kuvuga iti nibura nyuma y'umwaka umwe cyangwa nyuma y'imyaka 2 ujye uhora ukoresha anniversaire. Nzovu twiganye primaire aze mu kirori cyanjye, uzi Jado nishimye no kuri kw'Imana. Uzi igihe naherukaga kuri inyama na kawunga harimo nk'imyaka 5, ariko ukimara kumamagara natunguye ngiye ko mbona inyama mu bisupe cyangwa ziraje. Ntabwo se mperuka harimo ka kaboga ka kera. nanjye nari nkumbuye. Uzi ko Jado uzi ko ku gihe cyacu igihe twiga primaire nawe urabyibuka, uzi ko twaryaga inyama ku bunani. Ibaze ukamara umwaka umwe utarya akaboga, babyitaga akaboga. Noneho tukirwa tugasekura ubugari mu isekuru cyane. Nkanjye vuka i Nyanza sibyo, ariko buriya Imana ikomeze iguhe ubuzima bwo kubaho. Ese reka maze n'uyu muvandimwe hajya anniversaire bari hari anniversaire yanjye kuva navuka sindakora anniversaire, cyakora nshaka rwose nanjye ibana ndaza guperereza igihe navukiye. ntabwo uzi itariki neza. Itariki ntibari itariki ya 1 y'ukwa 2. Navuze itariki ya 1 y'ukwa 2. Wege ikibazo iri ku byangombwa byawe nawe niyo wavuze nyine wumve. Urabona nk'abantu twavutse kera badushyize ngo mu byo bita systeme, izi ndangamuntu dufite babyita systeme. Nyine mashini zo zirimo babyita gukize systeme, ntabwo ari systeme. Ntabwo ni systeme. Mpamvu Jado yakomeje ayisumbuye n'universite akana muri primaire. Sibyo Jado nanjye rwose ariko uzashaka umunsi tuzakwizihiza isabukuru yawe. Uye niko bimeze rwose. Jado arakwemeraza, ariko si ubwo itariki yavukiye urayizi. Uyu mwaka ndaza guperereza, mfite na famille zibizi ngiye. Wavutse amasaka yeze se? Abantu Gusa amasaka se uzi kera kubera ko kera mbere abazungu bataraza hatabagaho ibintu bya kalendari yo kumenya ngo uyu munsi ngo gutyo kwamewe. Iyo ushaka kumenya igihe umuntu yavukiye urabana ku mwero w'amasaka ikumuhindo se cyangwa umva Jado hari n'igihe bakubazaga umva hari n'igihe bakubaza wavuga ati navutse hari inzara bitaga Ruzagayura. Hari n'indi nzara bitaga Rumanura imbaba. Okay, ngo nicyo gihe no bagatekereza bakarese intambara bitaga Ruzagayura yabaye mu mwaka ni 1940 Rumanura imbaba bo barageranyaga. Uzi ko abazungu bataraza muri Afrika mu Rwanda, uzi ko imyaka yabagaho za Noheli na zaki ntago byabaga. Yamenyekanye nyuma Noheli yazabwe n'abazungu. Twari twibereyeho n'inyamaswa ko twiberagaho tu ukuntu twabaraga ibihe no kumenya ngo impeshyi iraje igihe cyizo. Twari twibereyeho neza tugiye n'amatiku buraya n'abantu nta nubwo banarongoranaga kiyagiye. Byose babyitaga urabona habyo bitaga Edeni. Mvuze ku gihe cya Yesu ndetse bavuga ngo bagiye ngo guca amatunda ngo bashiduka bakoze icyaha. Se bararongoranye kiriya gihe cyangwa nari amatunda bariye. Ibyo tubyorere naho ubundi Jado ngiye mu by'ukuri ndishimye cyane ko urangije umwaka amahoro turi kumwe, hagiranye rwose ibihe byiza n'umubano mwiza hagati yanjye nawe n'iyicano ya Iris TV bose natiku twaratangiranye kandi turacyari kumwe, tukavurima tuzakora dufatanye n'ibindi bihe biri imbere tuzakomeza dukorane ruzungu Evan Sansa kandi Imana yabwe icyubahiro. Zavari ko ngarakano yanzaniye. Oya Jado ntabwo ari ukukubeshya mu isabukuru yawe buriya Jado buriya hari ibintu byinshi wandenge nubwo nabaye umuswa nkiga privé Jado arankopeza ariko kuko nari mugufi y'icyo gihe kujya kureba nazamuka mu mutwe ukamera gutyo uzi ko nakoperaga nkandika ibitari byo uruzi buriya gukopera nabwo habamo ubuhanga naramukoperaga Jado yari umuhanga tukigana primaire yabaga uwaka
Sibyo? gukopera n'ubuhanga Nuwanga. Ariko ngiye nkazamura umujosi gutya Jado kuko ari muremure yicaga ku ntebe kugira ngo njye kureba ku rubaho rwe cyatwigaga ku rubaho itushe n'urubaho. Jado abaye umusirimu ubu ngubu ejo bundi akomeje yisumbuye. Jado nk'umuntu twiganye ni ukuri kw'Imana muri anniversaire yawe nanjye hari impano naguteguriye nk'umuntu twabanye mu bihe byiza tukiga primaire usibye ko nagezeho nkakubura njye nakomeje mba mu giturage ndahinga wowe ukomeza yisumbuye ukomeza anniversaire uzi Kigali ubaho neza ariko uravuga iti mu nshuti zanjye Nzovu nubwo aba mu giturage iri kuvuga ngo université ni université mbabarira mbabarira yaka n'amashuri makeya none Jado aravuga iti reka ntumire umuvandimwe wanjye ari aho mu giturage ahantu bita Nyanza reka yanyweje n'amafaranga yo gutega twagiye wakitonde winca mu ijambo ubwo ndavuga nanjye kuko mvuka Nyanza reka nibura hari impano namuteguriye k'umuntu wagize anniversaire ndumva afite amatsiko y'impano wazanye ubu impano ndikumva biri gutinda kwireba ushobora kwibwira Jado nzavuse n'abantu badukurikiye ndakeka ushobora no kugira ukuntu gapfundikiye neza miliyoni kukabona buriya Jado ashobora no kugira iti nzavuse ko avuka Nyanza namutse mu giturage yashyemo ibiro 5 by'ifu aho ya Jado mfite impano amata y'Inyanza zingufashe marike ugaragaza impano yawe banza usone abantu rero nuko nyine abantu babanza kwibona mbere ariko ubundi bakabaye barimo bafura kuko nanjye mfite amatsiko y'impano kado yawe mbere ya kamera nushaka ko nipfundura uransubiza nipfunda ariko buriya dore kado yawe ibi ni ibiki antukavuye na fly kabisa unafurahi sana ibi ni ibiki aka kagifti kanzo ndumva kari amatsiko ibi ni ibiki impano yazanye akayikura mu rugo akagapfundikira neza Nzovu oyo nanjye binteye amatsiko wayi uburenganzira mfundurira kano kantu turebe wewe ko garasa neza ko turebe kudura gace wese amaye kudari igiti amaye nka data Nzovu n'inzovu Nzovu uzanye inzovu azanye inzovu mu muci bakomane uzanye inzovu mu muci Nzovu twarabanye numva ko icyo iwacu abona hera ubugari urahazi Inyanza hera ibishyimbo hera amasaka ariko ngewe muri anniversaire yawe navuze ni ikintu cyagushimisha warize urangije secondaire wiga université ugize wabaye umusirimu uzatembera mu birunga iyo za Rugari haba inzovu kandi nanjye ziba mu Kagera nanjye nagezo Jado nyuma naje kubatizwa rero ndi umugaturika naje kwiga amasakramentu ahantu bita Kristo umwami Nyanza ndabatizwa ndeba ko izina rya mbera nese mbatizwa izina bita Nzovu inzovu y'imirinda ya mazina yanjye nari mfite cyase ko nkitwa waheruka nitwa ngo bahise Venuste yego ubwo naje kubatizwa nitwa Inzovu nenda bwise none uzanye inzovu mu mugi wanjye bita Jado ko yakoresheje anniversaire y'imyaka 30 ko twiganye nanjye wamushakira ikintu twitiranwa cyitwa nk'izina ryanjye niyo mpamvu Jado dore azanye inzovu mu mugi dore impano yawe Jado Nzovu urakoze cyane inzovu barakoze cyane oya imiri ahubwo reka mpita nyimanika hariya yimanike ukunyibuka saa sita nijoro uvuga iti ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye twiganye ari imbere ubundi kubera ko nkiri imbere zira nyamaswa zindi inzovu mugenzi wanjye Emilie nkiri hari Jado twariganye inyamaswa zisanga izindi ngiye gusubira umva Jado ngiye gusubira iwacu Nyanza aho mvuka ariko nuzaza ureba inzovu zavuti ni ya nzovu twiganye oya ahantu hose nzajya najya Cyangugu najya naho nzimukira banyitwaza ndi inzovu y'Imirindi dore impano yawe naguhaye Nzovu urakoze cyane yaka it's a surprise surprise kabisa Nzovu
ewa inzovu ukoraho rwose no ukuntu nzaniye inzovu no kuntu rwose sari wowe n'iriya nzovu uzanye inkuru ni iyihe ni akazivu gatoya ndagira ngo nkakuzanira kike kazakura ngende inzovu nkuru yaka ariko ngo nawe ngo ebane kuri uyu munsi ugomba kunyatsa ngo ntabwo wajije imbokoboko ntabwo naje imbokoboko rwose hari akantu nanjye naguteguriye nk'umuntu w'umuvandimwe twabanye ku bushobozi bwanjye bukeya naguteguriye nyine ku buryo nshoboye niyo burya icya mbere ni umutima mwiza hano yanjye ngiyi rero waba ashaka kugira ngo nanjye mutavuga ngo yaka ngo wazanye iki ngo wazanye ndabizi abantu bagira amatsiko ntabwo ari inzovu nge nazanye kuko inyamaswa ukunda mu nyamaswa buriya zibaho niye inyamaswa nkunda ingwe leopard uzazana ingwe mu mujyi urabona n'ikipe y'umupira ya Kongo urabona kumvuka muri Kongo bahita leopard ariko njye ntabwo nazanye inyamaswa ikintu nakuzaniye ebana ikintu bita agakeci kabisa n'akawayiti mbega agakeci keza we urabona ko ni size yawe rwose nimero yawe nanjye ujya ukambara rwose uvuga ati iyi ni impano ya yaka ku isabukuru yanjye anniversaire ya Jado asanzwe murankunda pe ndabyemeye nibwo bwa mbere so murakoze cyane rero kandi Jado twashimye uburyo watwakiye nazi ko twari duhagaze nk'abantu b'abagabo nuko kandi Imana ikomeze kurinde no mu gihe kizaza sanze gusoza tugeze mu gihe cyo gusoza reka tumuririmbira akarimbo kamwe anniversaire tuyo tangiza nzovu anniversaire tuyo anniversaire tuyo Jado ntugasaze ibyiza biri imbere ntugasaze ibyiza biri imbere ngewe na yakato jye duhora turya kawunga n'inyama uko umwaka utaha nusimbura n'undi anniversaire tuyo Jado amen nzovu urakoze cyane so mu by'ukuri rero ndabashimiye cyane mwakoze cyane twabanye twagiranye byiza twaganiriye twasangiye ubunini kabagabo abana ikiganiro n'ubutaje dusobora cyane kabisa ibana kandi tujye dusurana nk'ibisanzwe tubane neza mu mahoro ufatikanye mu bishoboka byose ariko anniversaire yawe butaha tugiye kushakira umunsi uyo mishakira umunsi rwose nanjye rwose usiko kuva navuka narakora anniversaire n'umunsi n'umwe ni ikibazo gikomeye kandi rwose so murakoze cyane okay murakoze cyane yaka nzovu ngarashimira abantu badukurikiye gusoza urabona ngewe mbaye iwacu i Nyanza ariko nzahora nkuzirikana nk'umuntu twiganye nta bushobozi mfite urabizi ndimo guhinga i Nyanza ndimo kujya gute nawe uzaza ungenera agatike nibura gute nzovu ngo nusure i Kigali ntitukarindire ko wakoresha anniversaire urabona umaze gukuru wabaye umugabo ejo bundi uzaba washatse umugore nushaka n'umugore uzantumire n'ukuri kw'Imana namushatse nzovu ngo nzagutumira nabyaye wabyaye ubwo n'ubyaye ntabwo ari ukuvuga ngo anniversaire y'inzovu nzaguha n'akandi nshobora no gupfunyika iwacu hera ibijumba kuko iyo umuntu amaze gushaka akabyara afite umuryango nanagupfunyikira n'igitebo cy'ibijumba nkakikuzanira cyangwa nkakuzanira ibiro 10 by'ibyumba ugatamira nka madamu akazana amanyo neza urakoze cyane reka dushimire abantu bose badukurikiye mukomeze mugubwe neza Imana ikomeze barinde nshimire miro dufashije kuri kamera n'abantu baduha ibitekerezo abantu bakunda nzovu ndetse na yaka mwese turabashimiye nzovu yagize isabukuru mushobora gukomeza mumuremera kugira ngo agomeze agubwe neza nko gacupa natwe bashaka kuduha agacupa rwose izo nimero za Emilia wasi zirahari nimero zirahari bashatse yuko tsubago Jado yakoresha anniversaire nzavatashye Nyanza n'ubundi tugiye kurara ahubwo turanabyina n'umudiho n'injoro nushaka kuturemera n'icyumweru cyose nushaka kuturemera
Jado umuvandimwe wacu afite nomero arayifite, ushaka kohereza Primus ya Nzovu yayoheza kuri nomero za Jado, tugakomeza tukaryoha muri anniversaire ya Jado, tukaza kubyina tukabyina, n'ubundi ntabwo ndi butahe ndarakwa Jado, nzasubira i Nyanza ejo mu gitondo. Nushaka kundemera agatike kangeze i Nyanza tike ni ya 2 yashyira kuri nomero ya Jado, ejo akazamerekeza amahoro nkajya Nyabugogo ngatega ngana i Nyanza amahoro. ubwo ngubwo turashoje turarangije, ariko kuba dushoje twebwe turarara, icyo cyakomeje. Okay. Asante Nzovu.